siporo dukunda na indi kipe iba ku mutima Leo Leo Ewana kabisa turashwanya guje umusaza Robert mu kigogo kwizera kugasake pembe bamajyana hahandi akababaro tumaranye gihe twatuzi ko tugiye kubona amanota byibura tugasoza dufite amanota none naya ngaya turayabuze icyo nibaza ubu nkameye wa karere ushinzwe gusohora amafaranga kugira ngo ikipe itere imbere kandi nezeze abanyarwanda ibi byose byagomeje biba uyu mukoce bamurebera nibamwirukane ubu murabona koko tutababaye indi cyakabiri staff yagiye kurokirita babakinnyi yabarokirise akarere katabireba niba birukane bose baveho tumenye ngo ikipe tugiye kuyihanga bundi bushyashya kuko ntacyo batumariye ukunda gukurikira ibiganiro bya isegonda TV ubushaka ko tugeza amakuru hanze y'ikibuga agezweho muri aka kanya muri siporo wowe kora subscribe ubundi bigende neza cyane usibye n'ibyo turakwamamariza zana tutwamamarize ubundi ibintu bigende neza cyane isegonda TV turayoboye muri siporo Reka nizere ko ibintu bigenda neza cyane wowe ahuri hirya no hino hagiye hatandukanye wowe ukurikira ibiganiro byacu umunsi kundi wowe udahwema gukora subscribe udahwema kureba ibiganiro byacu udakora like wowe ukora like wowe ukora share ndetse na comment tukwifurize kukomeza kugira ibihe byiza uyu munsi noneho nagashya niki nago nziko nabyita ariko na makuru atari mu kibuga ubwo turayita amakuru asa nkayo hanze kibuga tugiye kureba cyangwa se tugiye kuba tugezweho muri aka kanya mwabyumvishe ni Ivan wawe kora subscribe ku Isegonda TV ukande no kukazogera kugira ngo nitujya dushyiraho ibigano byacu bijye bikugeraho umunsi ku munsi reka dushimire abakomeje kugenda babikora nawe ukora like ndetse na comment turagushimiye cyane bamwita team manager inyemeza mihigo aho ngaho rwose imukarange komeza ukora akazi cyane tugusuza n'abajama bawe ndetse n'abandi bose mwakoze subscribe turajya tubasuza cyane amakuru rero yo hanze y'ikibuga nkuko nabivuze munyahemere tuhere kuri inkuru y'uyu mugabo bamwita Jack Grealish uyu nguyu akaba ari umukinnyi w'ikipe ya Manchester City bad boy w'ikipe ya Manchester City akaba rero yavuze ko ari nko gutebya kuwitwa Ruben Dias uyu nguyu yavuze ngo Ruben Dias yari nyatsi muri iyi sezo ngo ajya muri jimu inshuro enye buri munsi atariko se nuhe musaruro atanga ati nawo pe ngaho mwibuka igihe dukina na Dortmund mu myaka inishize maze uyu musore muto akamubika mu gafuka gatoya kananga amadeni abanga bakagafuka murakaza abantu bambara amapantaro agafuka kaba kari ku ipantaro umunyarwanda ni wavuze ngo uvuze ko nyirugo yapfuye ntagabari wamwishe nubwo yongeye kumuserereza bimwe twita guhigana nk'ubu uvuze ngo Mr Everywhere ntabwanwa agira ubutukanye cyane ntabwo ubunserereje ahubwo ubunutse ushaka kubikora neza vuga ngo ubwanwa bwinshi bwawe kutabwogosha aho ngaho washaka nko gusereza wenda nka Eric Maestro ati uri mugufi ntumwite mugufi kuko bigaragara nabi ahubwo mwite gasongo kugira ngo abantu bishime cyangwa se baseke neza yo na makuru yo hanze y'ikibuga muri rusange dukubite ku mugabo bamwita Anthony Matheus de Santos uyu ni umugabo muto cyane umwana muto cyane w'ikipe ya Manchester United akaba ari umu Brazilian uyu nguyu icyaha cye kimeze neza neza nk'icyo witwa Mason Greenwood uyu nguyu nawe ikipe ya Manchester United ibyabaye ntago ngiye kubisubiramo akuko umwese murabizi cyane uyu mugabo rero Anthony Matheus de Santos uyu mu Brazilian nk'uko raporo ziva mu gihugu cya Brazil zagaragaje ko uyu Anthony Matheus yaje gushinjwa gukora ihohotera uwo bahoze bakundana cyangwa se uwo bahoze bari mu rukundo nyuma baka za gukora gutandukana uyu rero umugabo ukina cha kuruhande mu ikipe ya Manchester United amakuru aza ari kugenda aza atari meza cyane aturuka mu itangaza makuru rya Brazil avuga ko uyu mugabo w'imyaka 23 wagiye mu ikipe ya Manchester United
avuye mu ikipe ya Ajax Amsterdam muri sezo ishize yashyizweho iki cyaha cyo kuba yahohoteye uwo bahoze bakundana na wundi rero ni Gabriel Cavallin byavuze ko rero yamaze kumutanga ahari ya kuri polisi bivuga ko rero polisi yo muri Brazil yamaze kwakira iki kirego kugira ngo abashe kuba yakurikiranwa uyu mukobwa bahoze bakundana bamwita Gabriel Cavallin yavuze ko ku itariki 20 z'ukwezi kwa gatanu aribwo uyu mugabo w'umunya Brazil yaje kuba muhohotera naho yagiye yohereza amafoto ageretse na message asa nkaho mukanga uyu umugabo rero Mateus Anthony de Santos yaje kuba atangwa ngibyo rero bimeze neza neza nk'ibyo bita Mason Greenwood ababana bakize bakiri batoya muri Erosange nkuko rero iki nyamakuru cyo muri Brazil umunyamakuru bamwita Segue Akami yavuze ko Gabriel Cavallin yaje kuba asaba polisi kuba yaba imurinze uyu mukinnyi cyangwa se irinze ibikorwa by'umukinnyi akomeje kuba amukora mu kwezi kwa mbere k'uyu mwaka rero yavuze ko baje kuba batandukana bombi baje no kuba abarwana baza amaze Anthony Santos aza kuba amukubita aza rero kuba yagira yahitamo ngo kuba yanamubabarira ariko akaba akomeje kumukorera ibikorwa bimutera ubwoba ubwo rero no gutegeza tukareba icyo inzego zizaba azi ibikoraho kuyu muhungu rero Anthony akaba yaraje kuba afite uwo bita Loseline Savant cyangwa se Loseline Savia akaza kuba ya rero yarashakanye no bita Loseline Savier ndetse bakaba bamafitanye n'umwana we bita Lorenzo ubwo rero navuga ko iyi story neza neza imeze nka issue y'uyu mugabo w'ikipe nawe ya Manchester United Mason Greenwood navuze haruguru nawe ukomeje kuba suspended muri club ubwo rero nawe abantu benshi baracyamukumbuye mu ikipe ya Manchester United twakwibaza ngo ese ni iki kiba mu ikipe ya Manchester United kugira ngo ababana batoya bakomeze kuba abagirwaho cyangwa se batekereza byinshi iyindi nkuru ne tunayisorezaho bamwita Pablo Martin Paez Gavira cyangwa se mwite Gavi uyu numunya Espanya w'imyaka 18 umwana muto cyane ubwo ikipe ya FC Barcelona yari yagiye gukina mu gihugu cy'Ubuyapani n'ikipe ya Viso Kobe ni mu rwego rero rwo kwa icyubahiro uyu umugabo Viso Kobe ikipe ya Viso Kobe yewe bitaga Andres Iniesta yakinagamo rero ubwo umukino warurangiye amaze uwo bita Iniesta aza kwifata amafoto ari kumwe n'uwo bita Gavi uyu musore mwana muto cyane imyaka 18 ndetse n'umuryango wa Iniesta baza kuba bifotoranya ayaje gushyiramo akantu ko gusetsa mu magambo y'icyongereza meza ati you give me your jazz today or my children will kill me ubwo rero yamubwiraga ati numbabarira rwose mbabarira umejezi yawe cyangwa se mbabarira umupira wawe cyangwa se nutawuma abana banje banyice muri rusange ahangaha rero yari arimo yisekera Andreas Iniesta rero ubwo yari arimo abwira Gavi ati ti me donne ton maillot aujourd'hui sinon mes enfants me tuent ntabwo rero nibyamubwiraga ayikinira ngayo ari kugenda avugwa hanze y'ikibuga muri aya masaha nako nakandi gashya tugiye kuyatubazanira buri munsi tugenda tubagezaho n'amakuru agenda avugwa hanze y'ikibuga ariko kubakinnyi muri rusange mukore subscribe ibintu bikomeze kugenda neza cyane Ivan abakunda kubi cyane Mr. Everywhere muri rusange